Ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Nizere ko muri amahoro, natwe turi amahoro. Turashima Imana y'amahoro yaturinze kuri uyu munsi, nta nkuru mbi twumvishe muri twe ndetse no mu bacu. Imana y'amahoro ibishimirwe. Nta n'inkuru mbi twumvishe ku bakunzi ba Berwa TV. Kandi nkunda kuvuga ngo naho bitameze neza mwihangane, ntago twayibaza ngo uragira ute, byose nibwo bumana bwayo. Bishobora kwanga ariko ejo bikemera, kuko Imana niyo ifite urufunguzo rw'ubuzima. N'ibisanzwe rero turi kuri Berwa TV, turi kumwe na Mama Berwa. Nta kindi kitwicaje hano, n'ubundi tuje mu ijambo ry'Imana. Ariko reka tubonereho no gusuhuza inshuti zacu tuba tubakumbuye. Igihe kiba cyashize ni kinini, ni ukuri tuba tubakumbuye. Inshuti zacu mutwandikira, inshuti zacu muca mu gikari mukatuvugisha, ni ukuri Imana y'amahoro ibaha umugisha, turabakunda. Dusuhuje inshuti zacu ziri mu Rwanda, dusuhuje inshuti zacu ziri i Burundi, Kenya, Tanzania, Uganda, Malawi, Zanzibar, abari mu bihugu bitandukanye. Ni ukuri mwumve ko tubasuhuje kandi tubakunda. Dusuhuje inshuti zacu ziri Amerika, Canada, ziri mu Bufaransa, iziri mu Bubiligi, iziri mu Bushinwa, iziri Qatar, iziri Dubai. Inshuti zacu zose mwumve ko tubasuhuje, abari muri Oman, abari Saudiya. Ni ukuri mwiyumvemo yuko tubakunda, n'abo tutabashije kurondora ibihugu byose, ariko inshuti zose za Berwa TV ziri mu mpande enye z'isi mwumve ko tubakunda. Rero tuje mu ijambo ry'Imana tudatinze. Reka tubanze twiragize Imana, ubundi twinjire mu ijambo ry'Imana. Mana, mu izina rya Yesu Kirisito, izina rifite imbaraga n'ubutware, nyemerera amaraso yawe abanza tweza dutunganye, adukureho umugayo kugira ngo tubashe kugira icyo tuvugira imbere yawe. Njyewe ugiye kuvuga ijambo ryawe ntaba ari njye, ahubwo wururuke wivugire muri njye, kandi n'abagiye kuryumva ntaba ari bo, ahubwo wururuke baryumvire muri wowe. Mbyambaje nizeye izina ryawe ryera, amina. Tugiye gusoma muri Zakariya, tugiye gusoma Zakariya 4, n'ubundi n'umurongo wa 5. Tugiye gusoma Zakariya 4, igice ni cya 4 n'umurongo wa 5. Aravuga ngo: "Marayika twavuganaga arambaza ati: 'Ibyo ntubizi uko bisobanurwa?' Ndamusubiza nti: 'Oya, nyagasani.' Aransubiza ati: 'Ijambo ry'Uwiteka atumye kuri Zeribabeli ngiri, ati: Si kubw'amaboko kandi si kubw'imbaraga, ahubwo ni kubw'umwuka wanjye, ni ko Uwiteka Nyiringabo avuga. Wa musozi we munini we, wiyita iki? Imbere ya Zeribabeli uzaba ikibaya, uzazana n'ibuye risumba ayandi. Barangurure bati: Nirihabwe umugisha, nirihabwe umugisha.'" Mwakire neza ijambo ry'Imana. Ni ijambo ry'Imana rya Zeribabeli. Ijambo twajeho dushingiyeho ni ku kuvuga ngo si ku maboko, si ku bw'imbaraga z'amaboko, ahubwo ni ku bw'imbaraga z'Umwuka Wera. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngo ijambo ry'Uwiteka rimuzaho riramubwira ngo: "Genda umbwirire Zeribabeli." Aramubwira ngo ibyo byose bizakoreka si ku bw'imbaraga z'amaboko, ahubwo ni ku mbaraga z'Umwuka Wera. Haleluya, ndafashijwe, ndafashijwe. Aramubwira ngo: "Genda umbwirire umugaragu wanjye Zeribabeli." Aramubwira ati: "Tuza umutima, genda umbwirire Zeribabeli ati: Tuza umutima, tuza umutima, kuko igikorwa watangiye cyo kubaka ntabwo ari kubw'imbaraga z'amaboko, oya, oya, ahubwo ni kubw'imbaraga z'Umwuka Wera." Arangije aravuga ati: "Mbese wiyita iki, wa musozi we, wiyita iki imbere y'umugaragu wanjye Zeribabeli?" Hareruya, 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 ndafashijwe, ndafashijwe. Aramubwira ngo: "Genda umumbwirire natuze umutima." Ngo ijambo ry'Uwiteka rimuzaho, aramubwira ngo ntabwo ari kubw'imbaraga z'amaboko, ahubwo ni kubw'imbaraga z'Umwuka Wera. Ibintu byose, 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 byose bitari mu bushake bw'Imana, ibintu byose bitari mu mugambi w'Imana, ibintu byose bitari mu kuboko kw'Imana, ibintu byose bitayobowe n'ubwenge bw'Imana, iyo ikintu cyose ukora. Kiyobowe n'ubwenge bw'Imana cyangwa kiyobowe n'ubushake bw'Imana, kirimo Mwuka Wera, kigenda neza. Haleluya, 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 haleluya. Arangije aravuga ngo: "Wa musozi we, wiyita iki imbere y'umugaragu wanjye Zeribabeli? Wa musozi we, wiyita iki? Wiyita iki?" Ariko ahantu hari akabazo ni aha hamwe, ni aha hamwe, ni aha hamwe. Kuba Zeribabeli azwi, azwi, azwi. "Wa musozi we, wiyita iki imbere y'umugaragu wanjye Zeribabeli? Uzahinduka ikibaya, uzahinduka ikibaya, uzaringanira, nta kintu uvuze imbere y'umugaragu wanjye Zeribabeli. Ugiye guhinduka ikibaya, ugiye guhinduka ikibaya." Ramubwira ngo: "Ariko turisha umugaragu wanjye Zeribabeli, mubwire ngo ntabwo ari kubw'imbaraga z'amaboko, ahubwo ni kubw'imbaraga za Mwuka Wera." Haleluya, haleluya, haleluya. Zakariya arabihanuye. Ndafashijwe, ndafashijwe sha, ndafashijwe, ndafashijwe. Imana itugenderere, ndafashijwe. Amina, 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 amina. Ndafashijwe, ndafashijwe, ndafashijwe. Aramubwira ngo: "Wiyita iki? Wiyita iki? Wiyita iki mbere y'umugaragu wanjye Zeribabeli?" Ikintu cya mbere tugomba gutekereza, icyatumaga uyu mugaragu, igituma amenyekana kuba ari umugaragu w'Imana, kuba ari inshuti y'Imana, kuba azwi ku Mana, niyo turufu. Bakore dukunda kwikiriza, nakwigishiriza ijambo ry'Imana ukikiriza ngo: "Amen," ngo: "Imisozi mvuye imbere," ngo: "Nanjye ngo ngeze mu kibaya." Oya, biracaho ugisambana, biracahe. Uzwi n'Imana cyangwa ntabwo uzwi nayo? Hariho akabazo ugomba kubanza ugashyiraho akabazo. Uyu ni Zeribabeli kandi arakunzwe, ni umutoni ku Mana. Imana irareba ibimuri imbere kandi ije kubimukura imbere. Imana yarabibonye ibyamubangamiye ari kubaka, Imana yaramubonye ibyamugoye, kuko azwi n'Imana. Imana iba mu bye, Imana iramuzi, uko atambuka iramuzi, uko agenda iramuzi. Iramubwira ngo ntabwo ibigiye kuba ari kubw'imbaraga zawe, ngo yararebaga akabona biragoye, ahubwo ngo ni kubw'imbaraga z'Umwuka wanjye Wera. Ubwo ari abantu buri kwikiza ngo amen, ngo turafashijwe, ngo amen, imisozi ngo natwe tuvuye imbere. Reka mbabwire, reka mbabwire, igihe cyose uzwi n'Imana, ikibazo cyose uzageramo uzavuga ngo ntabwo ari njye uru rugamba ugiye kururwana, uzavuga ngo uru rugamba rufite nyirarwo, kuko Uwiteka ntashobora kureka umwana we. Uko umubyeyi atakwijishura umwana, umubyeyi ngo amurambike hasi, uko umubyeyi atagera ku kiraro agiye kwambuka ngo avuge ngo ndasiga umwana hakurya ngewe nambuke, ahubwo amwambukana mu mugongo amuhetse. Uko umubyeyi aheka umwana mu mugongo bagaterera umusozi, umusozi ukomeye, umubyeyi ahetse umwana ku mugongo akaduga umusozi muremure, niko Imana ijya iheka abantu bayo, niko Imana ijya ikura imisozi abantu bayo imbere. Ariko abantu bayo, mbere y'uko wikiriza iri jambo ngo amen, banza ugende wikiranure n'Imana, ubanza ugende ukureho ibizira byose, ubanza ugende ukureho ibyaha byose. Nurangiza uvuga ngo mbaye inshuti y'Imana, ibindi byose ubiharire Data wa twese, afite urufunguzo. Ntabwo nzi ikibazo kiri imbere yawe, mukobwa, ntabwo nzi umusozi uri imbere, ariko kuko warinze ibyo gukiranirwa, umusozi ukuri imbere ukuvuye imbere, mukobwa mwiza. Ntabwo nzi ikibazo kiri imbere yawe, mama, ariko kuko wirinze ukarindira Imana, ukizera Imana, nkuzaniye inkuru nziza, nkuzaniye inkuru nziza yabwiwe uyu mugabo Zerubabeli. Iramubwira ngo: "Mugaragu wanjye, nshuti yanjye, umusozi ukuri imbere ukuwe imbere, hahindutse nk'ikibaya." Mama, habaye ikibaya. Ntabwo nzi umusozi ukuri imbere, papa, ntabwo nkuzi, ntabwo nkuzi, ntabwo nkuzi, ntabwo nkuzi, ariko kuko wihanganye, nkuzaniye iri jambo rivuga ngo ntago Imana yarabirebye, umusozi ukuri imbere ugukuye imbere, ihahinduye nk'ikibaya, kuko wayitakambiye, kuko ariyo wahamagaye, kuko ari utigeze wiringira amaboko yawe, ahubwo warindiriye Mwuka Wera. Imana y'amahoro nishimwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ntabwo nzi ikibazo kiri imbere yanyu urubyiruko, ntabwo nzi ikibazo kiri imbere yanyu basore n'abakecuru n'abasaza, ntabwo nzi ikibazo kiri imbere yanyu bana bato. Gusa ikibazo cyose ufite, niba uzi ko wagikiranutsemo, ukaba uzi ko wakibayemo inyangamugayo, ukaba uzi ko wagishyize imbere y'Imana, gusa nkuzaniye inkuru nziza, inkuru nziza y'uyu mugabo Zerubabeli. Imana iramubwira ngo: "Wiyita iki wa musozi we imbere y'umugaragu wanjye Zerubabeli? Dore ugiye guhinduka nk'ikibaya." Haleluya! Kuko ntabwo ari imbaraga z'amaboko, ni imbaraga za Mwuka Wera. Hantu Umwuka Wera yigereye, ibyari biremereye nk'amabuye abifata nk'uko wafata amashashi, byari biremereye nk'imicanga abitumura nk'uko watumura ivi, byari bikomeye cyane abizimya nk'uko wazimya buje. Mwuka Wera yahageze, Mwuka Wera yahageze, byari uburwayi birahunga, byari abadayimoni birahunga, byari ubukene birahunga, byari ubupfubyi birahunga. Mwuka Wera yahageze, ibyari ubugumba abana baraboneka. Mwuka Wera yahageze, ibyari ibyaha byigize ibigugu birahunga. Hareruya! Ntabwo ari kubw'imbaraga zawe kubireka, ahubwo ni kubw'imbaraga Mwuka Wera akuzaniye. Ntabwo ari kubw'imbaraga zawe, ahubwo ni Mwuka Wera. Birashoboka ko byakubangamiye, birashoboka ko washatse kubireka bikanga, birashoboka ko washatse kubireka bikanga, ariko uravuga, ijambo ry'Imana riratubwiye ngo: "Wa musozi we, wiyita iki imbere y'umugaragu wanjye Zerubabeli? Waratatse, uratakamba, ariko uyu munsi Uwiteka araje." Kuko ngo ntabwo ari kubw'imbaraga z'amaboko yawe, ahubwo ni kubw'imbaraga za Mwuka Wera. Yesu, ndumva ndi kubwiririza mu cyumba. Mwari muzi ko ndi kubwiririza mu cyumba? Ndumva ndi kubwiriza iteraniro nk'iryo kwa Gitwaza. Ndumva ndi kubwiriza nko kwa Gitwaza muri Zayoni. Ndafashijwe, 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 ndafashijwe. Bantu mwakiranutse, mukomere, kandi n'abo mwari murimo gutakamba, Imana ibakure mu bikomeye, Imana ibarekeshe kunywa amatabi, Imana ibarekeshe barokore mwagize ibyo munanirwa. Ntabwo uyu munsi ari kubw'imbaraga zanyu, mwirwaniriye ku mbaraga zanyu, mushaka kubireka ku mbaraga zanyu, ariko ijambo riratubwiye ngo ntabwo uyu munsi ari kubw'imbaraga zacu, ahubwo ni kubw'imbaraga za Mwuka Wera. Ibyo byose byari byarakwigizeho igishyitsi, ayo marari yari yarakwigizeho igishyitsi, ubwo busambanyi bwari bwarakwigizeho umusozi, ubwo bujura bwari bwarakwigizeho umusozi. Washatse kwirwanirira biranga, ariko urahamagara uti: "Gitare, mbabarira unkure muri ibi bintu." Ngewe mbere ku munsi umwe bikanga. Yesu arakubwiye ngo ntabwo ari kubyishoborera kubw'imbaraga zawe, ahubwo agusukiye Mwuka Wera. Hareruya! Agusukiye Mwuka Wera, Mwuka Wera, niyo misozi yose iraridaguritse, habaye ibibaya, namwe mutambuka ahumutse. Mina, kandi nanjye ndakiriye sha, nanjye ntambuka ahumutse. Amina, nanjye ntambuka hameze neza. Imana y'amahoro nishimwe, kandi ndabakunda. Mukomere, mukomerere mu Mwami iyo misozi kubwo kwizera, kandi mwizere Mwuka Wera, mugumemo neza. Niba urimo neza, gumamo. Niba nawe utari urimo, ujyamo neza, imisozi yose ubona ikuva imbere. Murakoze, shalom, ndabakunda. Mwari muri kumwe na Mama Berwa, mwari muri kumwe na Mama Berwa. Ndabakunze, ndabakunze. Ijambo ry'Imana ni ubuzima. Reka, ijambo ry'Imana riraryoha, ijambo ry'Imana ni ubuzima. Reka dusenge Imana. Mana, mu izina rya Yesu rifite imbaraga n'ubutware, izina rihebuje ayandi mazina yose, izina ry'igitare kandi ry'igitangaza, turagushimye, turagushimye ku bw'uyu Mwuka Wera uritaguye iyi misozi. Imisozi yari miremire kuri twe ku buryo twananirwaga kureba imbere n'inyuma cyangwa kureba, ariko tugushimye ko uyikuyeho ku bantu bawe, uduhaye guca mu kibaya, tunyuze ahumutse. Ni ukuri, icyubahiro n'ikibi cyawe mu isi no mu ijuru. Nta kindi twakongera usibye kugushima. Nanjye ndabyizeye ku buzima bwanjye n'ubw'abanjye, ndabyizeye ku buzima bw'inshuti zanjye, ndabyizeye ku buzima bw'inshuti za Berwa TV bose. Ubagirire neza, twizereye muri iri jambo ryawe ryera, kandi tuzi ko ari ubuzima. Ryambaje nizeye izina ryawe ryera, amin. Shalom, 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 inshuti zanjye. Mukore subscribe, share na comment, ariko mutabikora nk'umuhango. Mutabikora nk'umuhango, mubikore kuko hari icyo ukuye muri iri jambo ry'Imana. Niwumva wungukiwe muri iri jambo ry'Imana, ukore subscribe, share na comment. Ariko niwumva ntacyo ukuyemo, ntiwirirwe ubikora. Ntiwirirwe ubikora, ni ukuri. Kandi iyo tubonye umwanya dusigaye dutanga ama link, tutawubona ntituboherereze ibiganiro, ntitwohereze ibiganiro. Mugerageze mukore subscribe, mutazajya mucikanwa n'ijambo ry'Imana. Shalom, shalom.